Mwiriho bakun gwabene data namwe nshuti muteraniye hano ndetse n'abakurikiranye kuri televiziyo kuri jyewe ni umugisha ukomeye kuba ndi kumwe namwe muri uyu mwanya kugira ngo tumarane uyu mwanya w'ubusabane bwo mu mwuka buvuga ku ijambo ry'Imana bityo tugire gusobanukirwa kwisumbuyeho kurebana n'iyi gahunda y'Imana ijyanye n'uyu munsi wa nyuma. Ndifuza gusoma mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 22 umurongo wa 16 kugeza kwa 17 ahatubwira muri ubu buryo bukurikira. Jewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Nijye gishyitsi cya Dawidi n'umwuzukuruza we, kandi nijye nyenyeri yaka yo mu ruturuturu. Mwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagare ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyane amazi y'ubugingo ku buntu. Icyampa ubugingo bwacu Imana ikabuhesha umugisha ijambo ryayo, kandi ubugingo bwacu Imana uhesha umugisha ijambo ryayo itwemerere turisobanukirwe. Mwicare mwese nyamuneka. Muri uyu mwanya isomo ryacu ni ubwiru bwo guhamagara k'Umwami Yesu Kristo n'umugeni we bari mu rugo rwabo ku munsi wa nyuma. Aha ngaha mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 22 umurongo wa 17 turahumva uguhamagara k'umukwe ndetse no guhamagara k'umugeni. Uguhamagara k'umukwe ni uguhamagara k'umwuka wera, ndetse no guhamagara k'umugeni ni uguhamagara kw'itorero ry'Umwami Yesu Kristo. Noneho nimwumve uburyo aha umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyane amazi y'ubugingo ku buntu. Aha rero turahumva uguhamagara kwa Yesu Kristo mwuka wera ari muri marayika mesaje ntumwa ye ku munsi wa nyuma. Nk'uko ukuguhamagara kwa Kristo ari mu mwuka muri buri gisekuru, byabaga ari uguhamagara kwa Yesu Kristo ari mu mwuka wera, ariko ari muri buri marayika mesaje intumwa ahamagara akusanyiriza hamwe intore zo muri buri gisekuru zo mu gace ahasohorezwaga buri gisekuru. Rero muri ako gace niho habaga hari intore z'Imana, imfura z'Imana, abagombaga kuzumva ijwi rya Kristo kandi bakakira ubutumwa bwe, bityo bakinjira nabo bakaba bagize itorero ry'Umwami Yesu Kristo. Nuvuga ngo nabo bagahinduka abagize umukumbi w'Umwami Yesu Kristo, ariho Kristo ari muri marayika mesaje muri buri gisekuru. Aho niho yagombaga kuba arimo aragirira intama ze Kristo. Ibyo arabivuga muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 14 kugeza ku 16 avuga ati nijye mwungeri mwiza, kandi menye izanjye, izanjye zikamenya nk'uko data amenya nanjye nkamumenya, kandi ntanga ubuzima bwanjye kubw'intama zanjye, kandi mfira intama zanjye, ndetse mfite n'izindi ntama zitari zo muri uyu mukumbi. Mvuga ngo izo ntama ntabwo ari zo mu mukumbi w'Abaheburayo, izo nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye, kandi zizabona umukumbi umwe zigire n'umwungeri umwe. Rero murumva uburyo intama zo mu mukumbi zagiye zumva ijwi rya Kristo, cyangwa se intama zo mu mukumbi w'abanyamahanga. Abo ni bo bagombaga guhamagarwa kandi bagakusanyirizwa hamwe, bagashyirwa imbere mu mukumbi wa Kristo, ariho Kristo yagombaga kuba arimo aragirira
intama ze. Rero ibyo nibyo byakomeje kugenda bibera muri buri gisekuru binyujijwe muri buri mareka message ari we Kristo yabaga arimo avugiramo kandi agahamagara kusanyiriza hamwe izo ntama ze. None se nihe yagiye abashyira abakusanyiriza ni imbere mu mukumbi we, uvuga ngo aho ni mu mukumbi w'umwami Yesu Kristo ariho imbere mu itorero rye ari ryo muri buri gisekuru ryagiye rikura uko Kristo yagenda agahamagara kusanyiriza hamwe intama ze muri buri gisekuru. Rero nimwitegereze uburyo muri buri gisekuru Kristo yabaga ari muri buri marayika message ahamagara kusanyiriza hamwe intama ze zo muri buri gisekuru muri buri gace ahagiye hasorezwa buri gisekuru. Rero igihe hamaze kurangira ibisekuru birindwi cyangwa se ibihembwe birindwi by'itoro ry'abanyamahanga, Kristo nabwo aracyafite izindi ntama hano ku isi hagati mu banyamahanga. Izo ntama nazo agomba kuzizana zizumva ijwi rye kandi zigire umukumbi zigire n'umwungeri umwe. Uwo mukumbi rero nk'uko twabyumvise ni umubiri w'ibanga wa Kristo, itorero ry'umwami Yesu Kristo, kandi ku munsi wa nyuma nibwo hamagarwa intama za nyuma z'umwami kugira ngo zishyirwe imbere mu mukumbi w'umwami. Rero izo ntama zashyirwa hano mu gisekuru cy'ibere komeza ifuruka mu mukumbi w'umwami, ni ukuvuga ngo imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo, ndetse mu gisekuru cy'ibere komeza ifuruka umurimo wa Kristo wo guhamagara kwa Kristo ari muri mareka message we. Uwo murimo azaba arimo awusohoreza mu gace k'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe, ariho hazaba hari intama zizaba zigize igisekuru cy'ibere komeza ifuruka muri dispensation y'ubwami. Rero uko niko bazaba bari mu mukumbi w'umwami mu gice cy'ingenzi cyane cy'uwo mukumbi ariho mu gisekuru cy'ibere komeza ifuruka, aho ndetse ni mu gisekuru cy'aherahera cyane kuri rusengero rwo mu mwuka ariho umubiri w'ibanga wa Kristo, nuvuga ngo itorero umugeni w'umwami Yesu Kristo. Rero uku guhamagara n'ubundi kuzaba kurimo kunatangwa n'itorero ry'umwami Yesu Kristo ari we mugeni w'umwami Yesu Kristo, ukugwamagara guhabwa abantu bose bafite inyota kugira ngo baze banywe amazi y'ubugingo bw'iteka ryose ku buntu. Rero bityo bahabwe amahirwe nk'Abanyamerika Latina n'Abanyakarayibe kugira ngo bumve, yaba bumve umwuka wa Kristo ari muri mareka message we kimwe ndetse bateze amatwi n'itorero ry'umwami Yesu Kristo risizwe n'umwuka wera ririmo rikora guhamagara ibiremwa abantu bose. Mbere na mbere hamagarwa intore z'Imana binyuze mu ijwi rya Kristo ari muri mareka message we. Nyuma yaho tukumva ndetse n'uburyo hariho amahirwe ahawe Abanyamerika Latina n'Abanyakarayibe bose kugira ngo bumve ijwi rya Kristo baryumvira ku munsi wa nyuma, bityo bahabwa amahirwe yo kwinjira mu bwami bw'ubwiza bw'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo, bityo kugira ngo nabo bagire amahirwe yo kwakira ubugingo bw'iteka ryose babuhabwa n'umwami Yesu Kristo bizera umukundwa wacu umwami Yesu Kristo ndetse n'umurimo we ujyanye no kuri uyu munsi wa nyuma, ndetse akaba ari nabwo umurimo wa Kristo yakoze mu kuzo yo kwa mbere. Uwo murimo nawo uzaba uri mumenyekanishwa kugira ngo bityo abantu bose bamenye yuko Kristo yamaze kwishyura ikiguzi cyo gucungurwa kwacu ku musare Karuvari, kandi ko yatwejesheje amaraso y'igiciro akabikorera hahandi ku musare Karuvari. Rero ubu ngubu igisigaye gusa nuko none kiremwa muntu cyakira umurimo wa Kristo wasorejwe ku musare Karuvari kugira ngo bityo umuntu yezwe ibyaha bye n'amaraso ya Yesu Kristo, bityo umuntu abe atsindishijwe nyuma yaho yezwe, bityo intore zihere ko zakira umwuka wa Kristo maze bityo muri bo hakorwemo ukundi kuvuka gushya. Rero nimwumve uburyo Kristo ku munsi wa nyuma yagombaga kuba ari mu mwuka wera arimo akora guhamagara noneho kwa nyuma atanga amahirwe ayahibiremwa abantu, kandi ayo mahirwe arimo ayatangira muri Amerika Latina na Karayibe. Aho niho umwuka ndetse n'ijwi ry'umwuka rizaba arimo ryumvikanira ku munsi wa nyuma, ndetse n'ijwi ry'umugeni, kuko umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi umva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu, kuko buri muntu wese afite amahirwe yo guhitamo ku giti cye. Ushaka atwara amazi y'ubugingo ku buntu yakira ijambo ry'Imana kuri uyu munsi wa nyuma, ijambo ry'ubugingo bw'iteka ryose. Muri
Amos igice cya munani umurongo wa mbere haratubwira yuko hazabaho inzara hano ku isi. Ntabwo azaba ari inzara y'umutsima cyangwa se n'amazi n'inyota y'amazi. Izaba ari inzara yo kumva ijambo ry'Imana, ijambo ry'Uwiteka. Kubera ko nk'uko imibiri yacu ifatika, iteka ryose igira inzara. Inzara y'ibiryo bisanzwe bifatika by'umubiri, ni nako ubugingo bwacu nabwo bwumva inzara, bukagirira inzara ibyo kurya byo mu mwuka. Ubugingo bukagirira inzara ijambo ry'Imana. Kuko umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo yatungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Niko Imana itubwira mu gutegeka kwa kabiri igice cya munani umurongo wa gatatu. Ndetse umwami wacu Yesu Kristo akabisubiramo nanone muri Matayo igice cya kane umurongo wa kane. Ndetse na Luka arongera akabivuga mu gice cya kane umurongo wa kane. Murumva yuko aho hantu hose niho twumva uburyo Kristo yongera bundi bushya kuvuga ati, ntabwo umuntu yatungwa n'umutsima gusa, ahubwo yatungwa na buri magambo yose aturuka mu kanwa k'Imana. Ijambo rituruka mu kanwa k'Imana, ijambo rituruka muri marayika mesaje, intumwa y'umwami Yesu Kristo muri buri gisekuru. Rero guhera kuri Pawulo mutagatifu kugeza ndetse kuri marayika w'umwami Yesu Kristo, muri buri gisekuru hagiye habaho inzara yo kumva ijambo ry'Imana. Iyo nzara yarateraga yo kumva ijambo ry'Imana rituruka mu kanwa k'Imana muri mesaje yo muri buri gisekuru. None ubu ku munsi wa nyuma hariho inzara yo kumva ijambo ry'Imana, kumva ijambo ry'Imana rituruka mu kanwa k'Imana mareka mesaje w'umwami Yesu Kristo, ari we kanwa k'Imana, akanwa ka Yesu Kristo ko ku munsi wa nyuma. Nk'uko akanwa ka Yesu Kristo muri buri gisekuru yabaga ari buri marayika mesaje wo muri buri gisekuru. Niyo mpamvu mu gutegeka kwa kabiri igice cya 18 umurongo wa 15 ugakomeza, aho haratubwira ibi muri uburyo bukurikira. Angani Mose urimo abivuga, avuga ati, Uwiteka Imana yawe izabagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye ukomotse hagati muri mwe, muri we bene wanyu, azaba ari we mwumvira. Kubera icyo avuze ngo azaba ari we mwumvira, ni ukubera yuko umuhanuzi Imana yahagurukije muri buri gisekuru no muri buri dispensation aba ari akanwa k'Imana muri icyo gisekuru cyangwa se muri iyo dispensation. Rero aho ngaho niho aba hari ijambo ry'Imana rigenewe abantu. Niyo mpamvu aba ari we mwumvira. Rero kumutega amatwi, aba ari ugutega amatwi iki? Ijwi ry'Imana muri icyo gihe. Ahangaha aravuze ati, bizakubera rwose nk'ibyo wasabiye Uwiteka Imana yawe kuri Horebu, kuri wa munsi w'iteraniro, uti sinkongere kumva ijwi ry'Uwiteka Imana yanjye cyangwa kubona uyu muriro mwinshi ntazapfa. Uwiteka arambwira ati, ibyo bavuze babivuze neza, nzabagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe ukomotse muri bene wabo, nzavuga umeze nka Mose, nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke. Ese niho Imana ishyize amagambo yayo? Ni mu kanwa k'umuhanuzi yahagurukije hagati mu bantu. Abantu benshi bifuza kumva ijwi ry'Imana ariko ntibigeze basobanukirwa ko ijwi ry'Imana riba mu kanwa k'umuhanuzi mesaje, intumwa Imana ibitumye mu gihe abo bantu baba barimo. Rero kugira ngo bumvikane ijwi ry'Imana, igikenewe ni ukubanza kubona marayika mesaje, intumwa y'umwami Yesu Kristo yo mu gisekuru umuntu aba arimo ari muzima. Bityo umuntu akumva uwo marayika mesaje, bityo niko tuba turimo twumva ijwi ry'Imana, ijwi rya Yesu Kristo ririmo rituvugisha, ritubwira ibintu bigomba kubaho, tugomba gusobanukirwa mu gihe twagenewe kubaho. Rero buri kintu cyose Imana yifuza kutubwira twebwe, Imana ikivugira mu kanwa kayo mu bahanuzi, mu muhanuzi Imana batumye mu gihe iba yahaye buri mwana w'umuntu n'umukobwa w'Imana wese kubamo. Rero nimwumva uburyo aha ngaha akomeje avuga, azaba kandi ajya ababwira ibyo mutegetse byose. Ese ni iki uyu muhanuzi azavuga? Ni buri kintu cyose Imana imutegetse kuvuga abwira abantu. Ni ukuvuga ngo azaba arimo ababwira ubutumwa bujyanye n'iki gihe, kandi arimo abamenyesha ibintu byose Imana yifuza kumenyesha ishyanga ryayo muri icyo gihe. None se ahakomeza haravuga ngo iki? Kuri ba bandi bavuga ko badashishikajwe no kumva ijwi ry'Imana, ijwi ry'uwo muhanuzi n'ubutumwa bw'uwo muhanuzi. Abadashishikajwe no kumva ijwi n'ubutumwa bw'uwo muhanuzi, rero ntabwo bashishikajwe no kumva ijwi rya Kristo, ijambo ry'Imana ryashyizwe mu kanwa k'uwo muhanuzi. None se ingaruka zizaba kuri abo bantu ni izihe? Aravuga ati, kandi utazumvira amagambo yanjye wazavuga mu izina ryanjye nzabimuhora. Murumva yuko nguwo azabiryozwa n'Imana igihe kimwe.
kandi mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya gatatu umurongo wa 18:23 haratubwira ho ngo kandi utazumva utazumvira uwo muhanuzi ariko utazumva amagambo yanyu uwo azavuga mu izina ryanjye nzamurandura mu bantu murumva yuko ngo atakaza uburenganzira bwo kuba mu ishyanga ry'Imana kubarirwa mu ishyanga ry'Imana mu magambo atakaza uburenganzira ku bugingo bw'iteka ryose watakaza ihirwe Imana iba yamuhaye ryo kubaho iteka ryose kubera ko utumva ijwi ry'Imana uwo ntafite uburenganzira bwo kubaho iteka ryose niyo mpamvu rero Kristo yavuze ati amagambo yanjye ni umwuka ndetse n'ubugingo rero wumva ijambo ryanjye kandi akizera uwantumye uwo afite ubugingo bw'iteka ryose ntazacirwaho iteka ahubwo abavuye mu rupfu ageze mu bugingo nimwumva uburyo ari ingirakamaro kumva ijwi ry'Imana ijwi rya Kristo ijambo rya Kristo nanone byaravuzwe igihe kimwe ubwo Yesu Kristo yarimo abwiriza maze umugore ahaguruka mu itsinda ry'iteraniro ryaraho hagati mu bantu barimo bamutegaga amatwi aravuga ati hahirwa amabere wonse ariko Kristo aravuga ati ahubwo hahirwa abumva ijambo ry'Imana kubera ko aho niho hari uguhirwa aho niho hari umugisha w'Imana ndetse w'ubugingo bw'iteka ryose bugenewe abumva ijwi ry'Imana barangiza bakakira Kristo nk'umucunguzi wabo kandi bakihana ibyaha byabo bakezwa n'amaraso ya Kristo umwana w'intama w'Imana bityo bakakira umwuka wa Yesu Kristo bakavuka ubwa kabiri bashingiye ku byo Kristo yavuze ko bigomba kuba mu buzima bw'umuntu kugira ngo abone kwinjira imbere mu bwami bw'Imana cyangwa se ubwami bw'amajuru kugira ngo umuntu yinjire ahinduke nawe ugize itorero ry'umwami Yesu Kristo kubera ko umuntu ntashobora kuvuga ngo ngiye guhinduka ngiye kwiyunga n'itorero ry'umwami Yesu Kristo ibyo ntago bikora umuntu agomba kuvukira imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo akabyarwa n'amazi n'umwuka nkuko nawe kugira ngo ubarirwe mu muryango ubarirwamo byagusabye kuvukiramo ubyarwa na papa ndetse na mama wawe rero uko niko no kugira ngo ubarirwe mu muryango w'Imana mu muryango w'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana ubarirwe imbere mu muryango w'Imana mu rugo rw'Imana bigusaba kuvuka ubwa kabiri byawe n'amazi n'umwuka wowe ugomba kwizera kubwirizwa k'ubutumwa bwiza ukakira Kristo nk'umucunguzi wawe bityo ibyaha byawe bikezwa amaraso ya Kristo maze ukakira umwuka wera bityo uko ni kwera kukinjira imbere mu nzu y'Imana mu muryango w'Imana kugira ngo nawe ugaragaze nk'umwana w'umuntu cyangwa se umukobwa w'Imana uri mu bwami bw'Imana imbere mu nzu y'Imana mu itorero ry'umwami Yesu Kristo rero twari duteze amatwi ubu bwiru bugaragaza uburyo umuntu yinjira mu nzu y'Imana mu rugo rw'Imana imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo umwanditsi wa Zaburi Dawidi yaravugaga ngo icyifuzo cye cyari ukwibera mu nzu y'Imana iminsi yose yo kubaho kwe yaravugaga ati yifuzaga kuba mu bikari by'inzu y'Imana rero murumva yuko we yabarirwaga mu gihembwe cyo hanze mu gikari cy'inzu y'Imana nyuma yaho itorero ry'umwami Yesu Kristo mu gihe cy'imyaka 2000 yose imaze kurangira ndetse muri dispensation y'ubuntu itorero ry'umwami Yesu Kristo ryakomeje kuba ahera h'inzu y'Imana imbere mu bibanga wa Kristo rero icyifuzo cy'abantu bose bo mu bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga mu gihe cya dispensation y'ubuntu icyifuzo cyabo cyari kuba mu nzu y'Imana ariko ahera ariko uyu munsi wa none icyifuzo cy'intore zo mu gisekuru cy'ubere komeza ivuruka icyo cyifuzo cyabo cyari kuba imbere mu nzu y'Imana ariko ahera cyane h'inzu y'Imana aho niho harimo hamagarwa kusanyirizwa hamwe intore zose zo kuri munsi wanyu mu gisekuru cy'ubere komeza ivuruka muri dispensation y'ubwami birimo bikorwa n'umukuru wacu umwami Yesu Kristo mu mwuka wera ari muri marayika message we ahamagara kusanyiriza hamwe intore akoresheje ijwi rikomeye ry'Imana yarangiza abo bose akabashyira ahera cyane ku rusengero rwe rwo mu mwuka rero uyu murimo wakomeje gukorwa ukorerwa muri Amerika Latine na Karayibe ariko gaca Imana yatoranije hagati mu Banyamerika Latine n'Abanyakarayibe kugira ngo abariho hasohorezwa ukubakwa kwa ahera cyane ku rusengero rwe rwo mu mwuka rero uko niko Amerika Latine na Karayibe
hafite intore arizo ku munsi wa nyuma zagombaga guhamagarwa zigakusanyizwa hamwe zigashyirwa mu gisekuru kibari komeza imfuruka aherahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rw'umukundwa wacu mwami Yesu Kristo. Abanyamerika latino n'abanyakaraibe nibo bagombaga kuba bateze amatwi ku munsi wa nyuma ijwi rya Yesu Kristo nk'ijwi rikomeye ry'impanda ryumvikaniye muri marayika mesaje we ahamagara akusanyiza hamwe intore ze kandi amenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma. Niyo mpamvu mu byayishuwe igice cya mbere murongo wa 10 kugeza kwa 11 ijwi rya Kristo ryo ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo ku munsi w'umwami iryo jwi rigomba kumvikana nk'ijwi rikomeye ry'Imana. Aravuga ati ku munsi w'umwami wacu, ku munsi w'umwami wacu nandi mu mwuka inyuma numva ijwi rivuga nk'iry'Imana rimbwira riti ndi Alpha na Omega itangiriro ndetse niherezo. Itangiriro niherezo ninde? Alpha na Omega ninde? Ni umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Kandi ku munsi wa nyuma, ku munsi umwami aricyo kinyanjumbi cya karindwi, nibwo ijwi rya Kristo ryumvikana nk'ijwi rikomeye ry'impanda. Nubwo ngo ijwi rya Kristo rikumvikana nk'ubutumwa bwiza bw'ubwami, iryo ni ijwi rikomeye ry'impanda. Ndetse ubutumwa bwiza bw'ubwami ni ubutumwa buvuga kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intere y'umuryango wa Yuda, umwami w'abami n'umutware utwara abatware aje mu murimo we wo kwisubiza ibye. Rero ni ubutumwa bwiza bw'ubwami nibwo bukubiyemo guhishurirwa ko kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be ahamagara kusanyiza hamwe intore ze akoreshejwe rikomeye ry'Imana ryo ku munsi wa nyuma muri Amerika Latina ndetse na Karayibe, kandi abo bose akabashyira mu gisekuru kibari komeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami. Niyo mpamvu murabona uburyo uko no guhamagara kwa Kristo ko ku munsi wa nyuma ari cyo gihe twebwe turimo ukugwamagara kubera mu nzu y'Imana imbere mu itoro ry'umwami Yesu Kristo mu gihembwe cy'igisekuru cyo rikomeza imfuruka mu gihembwe cyaherahera cyane ho mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu rusengero rwo mu mwuka. Aho ngaho rero niho Yesu Kristo yagombaga kuba ari ku munsi wa nyuma nk'uko yagiye aba mu rugo rwe imbere mu nzu ye mu itorero rye mu bisekuru byatambutse muri buri gisekuru muri buri gembwe cy'itorero rye. Niho yagiye yigaragariza muri buri marayika mesaje arimo ahamagara muri buri gisekuru. Rero mu yandi magambo muri buri gisekuru humvikana ijwi rya Kristo impanda y'Imana muri buri gisekuru. None ubu ngubu ku munsi wa nyuma harimo harumvikana impanda y'imperuka kandi iryo jwi rikomeye ry'impanda ni ijwi rya Kristo ari muri marayika mesaje we mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka arimo ahamagara kusanyiriza hamwe intore ze zose kandi arimo abamenyesha ibi bintu byose bigomba kuva bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma. Rero murumva yuko ni imbere mu rugo rw'Imana mu nzu y'Imana niho habera guhamagara kwa Kristo akoresheje iri jwi rikomeye ry'impanda ari imbere muri marayika mesaje intumwa ye. Rero ni imbere mu nzu y'Imana mu itoro ry'umwami Yesu Kristo mu gihembwe cyaherahera cyane aho niho Kristo yagombaga kwigaragariza ariho umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika be yagombaga kwigaragariza. Rero uwo ni Kristo mwuka wera arimo yigaragaza agaragaza ubukozi bwa Yesu ndetse arimo agaragaza ubukozi bwa Mose ku nshura kabiri agaragaza n'ubukozi bwa Eliya ku nshura gatanu ari muri marayika mesaje we kuri uyu munsi wa nyuma. Rero ari muri marayika mesaje we nibwo ahamagara kusanyiza hamwe intore ze akoreshejwe rikomeye ry'Imana nubwo ngo akoresheje ubutumwa bwiza bw'ubwami kubera ko ijwi rikomeye ry'Imana n'ubutumwa bwiza bw'ubwami n'impanda y'ubutumwa bwiza bw'ubwami buhamagara bukusanyiriza hamwe intore zose zo kuri uyu munsi wa nyuma muri Amerika Latina ndetse na Karayibe hashingiwe kuri gahunda y'Imana ariyo yagenewe uyu munsi wa nyuma. Rero twari duteze amatwi ubwira ubwo guhamagara k'umwami Yesu Kristo ndetse n'umugeni we bari mu nzu yabo mu rugo rwabo ku munsi wa nyuma. Rero murumva ko ari ubukozi buhamagara bw'umwami Yesu Kristo ndetse n'umugeni we. Ubu ni ubukozi bwa Yesu Kristo, ubukozi bwa Yesu Kristo ari mu mwuka wera ari muri marayika mesaje n'umwa ye muri we niho asohoreza ubukozi bwa Yesu ku nshura ya kabiri, ubukozi bwa Mose ku nshura ya kabiri ndetse n'ubukozi bwa Eliya ku nshura ya gatanu. Rero ubwo ni ubukozi butatu buzaba burimo bwigaragaza kuri uyu munsi wa nyuma mu kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be kugira ngo amagara akusanyiriza hamwe intore ze z'imbere mu rugo rw'Imana mu nzu y'Imana mu itorero ry'umwami Yesu Kristo aherahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka ariho mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka. Rero uko niko
uguhamagara kwa Kristo, guhamagara k'Umwuka Wera ari muri mareka message we, uko niko byagomaga kumvikana ku munsi wa nyuma. Kandi Umwuka n'umugeni, Umwuka anyuze muri mareka message we, naho umugeni ni itoro ry'umwami Yesu Kristo. Aravuga ati ngwino kandi wumva nahamagara ati ngwino kandi ufite inyota naze, ushaka ajyane amazi y'ubugingo ku buntu. Hari amazi y'ubugingo bw'iteka ryose mu gisekuru cy'ubere komeza ivuruka. Hari amazi y'ubugingo bw'iteka ryose ahera ahera cyane h'urusengero rw'umwuka rw'umwami Yesu Kristo. Nkuko muri Yerusalemu nshya twatahura uburyo ku ntebe y'ubwami ariho haturuka umugezi w'amazi yera, amazi atanduye, amazi y'ubugingo bw'iteka ryose. Byahishuwe 22 rimwe aravuga ati anyereka uruzi rw'amazi y'ubugingo rubonerana nk'isarabwayi ruva ku ntebe y'ubwami y'Imana n'umwana w'intama. Ese ni haturuka uno mugezi w'amazi y'ubugingo? Ni ku ntebe y'ubwami y'Imana. Heri ibyo ngibyo birimo biragaragaza, bigaragarira mu gisekuru cy'ubere komeza ivuruka, igisekuru cy'ubwami, igisekuru cy'intebe y'ubwami y'umwami Yesu Kristo, imbere mu itorero rye, imbere mu rusengero rwe rwo mu mwuka. Kandi aho ngaho ku ntebe y'ubwami y'umwami Yesu Kristo, ahera ahera cyane h'urusengero rwe rwo mu mwuka, niho haturuka isoko y'amazi y'ubugingo bw'iteka ryose igenewe intore z'Imana zose. Aho niho ku munsi wa nyuma Yesu Kristo azaba ari mu mwuka wera, ari maduha amazi y'ubugingo bw'iteka ryose, kugira ngo bityo ibiremwa abantu bose bagire amahirwe muri kino gihe cyerezo yo kwakira ubugingo bw'iteka ryose nabo, nk'uko mu bindi bisekuru naho byagiye bigenda ibisekuru byatambutse. None ubu tugeze mu gihe cy'ubwiza cyane kuruta ibindi bihe byose, igihe ubwo intore z'Imana zizakira umwuzuro w'umwuka w'Imana hashingiwe ku isezerano Kristo yatanze. None mwiyumviye intore z'Imana iyo bizeye Yesu Kristo nk'umucunguzi wabo, nyuma yaho bakira umwuka wera kandi barangiza bakavuka ubwa kabiri, bakabyarwa n'amazi n'umwuka, bityo bakinjira mu bwami bw'Imana. Rero ku munsi wa nyuma nibwo tuzakira umwuzuro w'umwuka w'Imana ari uzaba arimo yigaragariza hera hera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo, kubera ko intebe y'ubwami y'Imana niyiturukaho isoko y'amazi y'ubugingo bw'iteka ryose. Ndetse mu rusengero rw'umwuka rwa Kristo aho niho hazaturuka isoko y'amazi y'ubugingo bw'iteka ryose, ariyo ishushanya isoko y'amazi y'ubugingo bw'iteka ryose izaba iri muri Yerusalemu nshya. Nuko rero twumvise uburyo mu gisekuru cy'ubere komeza ivuruka hagaragarizwa ibizaba biri hahandi ku ntebe y'ubwami y'umwami Yesu Kristo muri Yerusalemu nshya, kandi hakagaragarizwa n'ibiza n'ibindi biri ku ntebe y'ubwami y'Imana mu ijuru. Rero mu gisekuru cyaherahera cyane mu rusengero rw'umwuka rwa Kristo, aho niho muri Amerika Latina na Karayibe aharimo hubakwa aherahera cyane ku rusengero rw'umwuka rwa Kristo, hubakishwa amabuye mazima ibiremwa abantu abanyamerika Latina n'abanyakarayibe aribo banditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, kandi banditswemo isi itararemwa, kandi abo ngabo bamenywe kera, batoranywa kera mbere y'igihe, ko aribo bazabagize ahera hera cyane k'urusengero rw'umwuka rw'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma. Niyo mpamvu rero kuri uyu munsi wa nyuma tuzumva ijwi rya Yesu Kristo, ijwi ry'umwuka wera arimo aduhamagara dukusanyiriza hamwe akoresheje ijwi rikomeye ry'Imana mu bukozi bwa Yesu Kristo ari muri mareka message we, ariho muri we asoreza ubukozi bwa Mose ku nshuro ya kabiri, ubwa Eliya ku nshuro ya gatanu, n'ubukozi bwa Yesu ku nshuro ya kabiri. Rero uko niko ubukozi bwo guhamagara k'umwami Yesu Kristo n'umugeni we bari mu rugo rwabo, ni ku munsi wa nyuma uko guhamagara rero kubera, ndetse ni nabwo huzura umubare w'intore, hakuzura umubare w'abagize umuri w'ibanga wa Kristo, umubare w'umubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo. Rero na n'ubu turacyakomeje kuba mu guhamagara ku ijwi rikomeye ry'Imana, kuko na n'ubu hataruzura umubare w'intore z'Imana, ariko guhamagara kurakomeje
gukomeje kugera mu matwi ndetse no mu mitima y'Abanyamerika latino n'Abanyakaraibe muri kino gihe cy'erezo, kugira ngo abafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo bahereko bakire guhamagarwa mu bugingo bwabo, maze bahereko binjire imbere mu mibiri y'ibanga wa Kristo, binjire mu gisekuru cy'ubukomeza ivuruka ndetse muri dispensation y'ubwami, binjire mu gisekuru cyaherahera cyane hurwo rusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo ariho mu itorero rye. Rero bityo ubwo ni ubukozi cyangwa se n'ubwiru bwo guhamagara k'umwami Yesu Kristo n'umugeni we bari mu rugo rwabo ku munsi wa nyuma. Ibyo rero birimo biraba kandi harimo aramenyekanishwa ubwiru mu ntore z'Imana, intore zo mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka. None se ni bangahe bari bazi ko kuno guhamagara k'umwuka ndetse n'umugeni ku munsi wa nyuma byagombaga kuba ari uguhamagara k'umwuka wera ari muri marayika mesaje n'umwa ye ku munsi wa nyuma, ari ndetse imbere mu mugeni w'umwa cyangwa se umugore w'umwana w'intama, ari bwo hagombaga kuba harimo humvikana kuno guhamagara. Kandi marayika w'umwami Yesu Kristo afite umwuka wa Kristo akazaba arimo ahinduka igikoresho cya Kristo ku munsi wa nyuma kugira ngo akore uko guhamagara, kandi kuno guhamagara kugakomeza kwaguka kunyuze mu mavideo za kasete ndetse no mu bitabo ndetse no mu buryo bugiye butandukanye bwagombaga gukoreshwa kuri uyu munsi wa nyuma, kugira ngo kuno guhamagara kugere mu ntore zose z'Imana zo muri Amerika Latina ndetse na Karayibe. Rero niba hariho uri hanze y'umugabane wa Amerika Latina ndetse na Karayibe ariko yaranditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama, nawe ni ukujya kuno guhamagara kumugereho aho yaba ari hose. Rero twageze ku munsi wa nyuma, twageze mu gihe cyo guhamagara k'umwuka wera ndetse n'umugeni w'umwana w'intama. Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi wumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyane amazi y'ubugingo bw'iteka ryose ayajyane ku buntu. Rero aya ni amahirwe Imana irimiha Abanyamerika Latina bose ndetse n'Abanyakaraibe kuri uyu munsi wa nyuma, aricyo gihe twebwe turimo turi bazima. Twari duteze amatwi ubwiru bwo guhamagara k'umwami Yesu Kristo n'umugeni we, umugeni w'umwana w'intama, ari we mugeni w'umwami Yesu Kristo, ruvuga ngo itorero ry'umwami Yesu Kristo bari hehe? Imbere mu rugo rw'Imana, mu nzu y'Imana ku munsi wa nyuma. Rero ibyo birimo birabera hehe? Birimo birabera muri Amerika Latina ndetse na Karayibe kuri uyu munsi wa nyuma. Tugeze mu gihe ubwo ubwira ubwo guhamagara, uguhamagara k'umwuka wera ariko guhamagara k'umwami Yesu Kristo ndetse n'umugeni we birimo birasohorezwa imbere mu nzu y'Imana, kuvuga ngo birimo birabera imbere mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gihembwe cy'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaraibe kuri uyu munsi wa nyuma. Ryari hirwe rikomeye cyane kuri jyewe kuba nari kumwe namwe hano muri uyu mugoro wambaha buno buhamya bw'ubwira ubwo guhamagara k'umwami Yesu Kristo ndetse n'umugeni we bahamagara bari mu rugo rwabo ku munsi wa nyuma. Ese ni bandi bagombaga kumva kuno guhamagara kandi bakitaba, maze bakinjira mu mukumbi w'umwami imbere mu mibiri y'ibanga wa Kristo? Ese bari hehe abo bantu? Dore turahangaha, nitwe turahangaha muri Amerika Latina na Karayibe, turimo twitaba guhamagara kwa Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma, maze turimo twinjira imbere mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami. Twarimo twumva guhamagara kwa Yesu Kristo ariko guhamagara k'umwuka wera ari muri marayika mesaje we. Rero ubu ni ubutumwa, ni uguhamagara itorero ry'umwami Yesu Kristo naryo muri kino gisekuru cy'uberekomeza imfuruka, niko guhamagara itorero rijyana muri Amerika Latina na Karayibe kuri uyu munsi wa nyuma. Ubu ni bwo butumwa bw'umugeni w'umwami Yesu Kristo, itorero ry'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma. Kubera yuko ubu ni ubutumwa bw'umwami Yesu Kristo, ubutumwa bw'umwuka wera ari muri marayika mesaje we, arimo ahamagara kusanyiriza hamwe intore ze zose kuri uyu munsi wa nyuma. Iri ni ijwi rikomeye ry'impanda, iyi ni impanda y'imperuka, iyi ni impanda y'Imana ariyo ku munsi wa nyuma yagombaga guhamagara ikusanyiriza hamwe intore zose z'Imana, kugira ngo nyuma yaho hakurikireho kuzuka kw'abapfire muri Kristo ndetse nyuma yaho habeho no guhindurwa kwacu twebwe abariho turi bazima. Nuko rero bakundwa, nshuti na bene data,
mwebwe muri mu gihe cyo guhamagara k'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma, reka dukomeze dutega amatwi ijwi rye, kandi uko tugenda twumva ijwi rye, twumva ubwiru bwose bw'ubwami bw'Imana bujyanye n'uyu munsi wa nyuma, ari byo bintu byose bigomba kubaho kuri uyu munsi wa nyuma, niko hazaba harimo hamenyekanishwa, hahishurwa, muhishurirwa, ndetse uko niko muzagenda musobanukirwa uko Kristo ari muri marayika mesaje kuri uyu munsi wa nyuma, azagenda abamenyesha, atumenyesha twe ari imbere mu mibango ya Kristo mu gisekuru cy'ibikomeza ifuruka, ndetse muri dispensation y'ubwami, ndetse mu gisekuru cy'aherahera cyane mu rusengero rwo mu mwuka rw'umwami Yesu Kristo. Rero kuba turimo twumva ijwi rya Kristo ari muri marayika mesaje kuri uyu munsi wa nyuma, ni ukuba duteze amatwi ijwi rikomeye ry'impanda, cyangwa se impanda y'imperuka, ariyo yasezeranijwe ko izabira imivuga kuri uyu munsi wa nyuma, kandi irimo ihamagara ikusanyiriza mu intore zose z'Imana. Ibyo birimo birabera muri Amerika Latina na Karayibe, ni uvuga ngo ukuguhamagara kurimo kuraturuka muri Amerika Latina na Karayibe, kandi bivugirwa mu rurimi rw'Abanyamerika Latina n'Abanyakarayibe, kandi urwo rurimi ni Icyesipanyoro, kuko umubare munini w'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe mu bihugu byabo byinshi bavuga Icyesipanyoro, keretse gusa ibihugu bikeya nka Brazil ndetse n'ibindi bihugu bimwe na bimwe byo muri Karayibe. Ariko ururimi rw'Abanyamerika Latina n'Abanyakarayibe, ururimi nyamukuru rwabo ni Icyesipanyoro. Rero muri urwo rurimi ijwi rya Yesu Kristo niwe ryagombaga kumvikanira muri kino gihe cyerezo, rihamagara rikusanyiriza hamwe intore. Iri ni ijwi rya Kristo, ijwi rikomeye ry'Imana cyangwa se impanda y'imperuka. Iri ni ijwi ry'umukwe, umwuka wera, kuri uyu munsi wa nyuma ari mu Banyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe, arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kuva bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma mu gisekuru cy'ibikomeza ifuruka, ndetse muri dispensation y'ubwami. Wabaye umugisha ukomeye cyane kuri njye kuba narimo mbaha buno buhamya buvuga ubwiru bwo guhamagara k'umwami Yesu Kristo ndetse n'umugeni we bari mu rugo rwabo ku munsi wa nyuma. Icyama Yesu Kristo ari mu rugo rwe, mu nzu ye, aherahera cyane h'inzu ye, aduha umugisha twese. Icyama akaduha umugisha hamwe n'imigisha yose yasezeranijwe ku munsi wa nyuma igenewe intore. Vuba bidatinze, intore zose, intore zibura zigomba kuza zikinja mu nzu, imbere mu nzu ya Kristo, zumva ijwi rya Kristo abahamagara, maze baze mu nzu ya Kristo, imbere mu rugo rwe, mu itorero ry'umwami Yesu Kristo, huza urumuri w'intore zose z'Imana. Vuba bidatinze kandi vuba cyane, intore zose z'Imana twese duhindurwe, maze tujyanwe mu birori by'ubukwe bw'Umwana w'Intama mu ijuru, mu nzu, mu rugo rwa Data mu ijuru, mu izina ry'iteka ry'Umwami Yesu Kristo. Amen kandi amen. Icyami imigisha Yesu Kristo ikabana na buri wese muri mwebwe. Ndabashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze, mukomeze mugire umunsi cyangwa se mugire amanywa asendera imigisha Yesu Kristo. Abaraba bari nijoro mu giterane cya nijoro isaa 12 ahantu hari bube hakurikira, arabari isaa 1:30 na ahantu hari bukurikira ahitwa mu itsinda ryo muri Canyada Blanca, turaza guhurirayo bundi bushya kugira ngo dukomeze twumve ijwi ry'umukwe, ijwi ry'umwuka wera kuri uyu munsi wa nyuma. Nuko rero Imana ikomeze ibahe imigisha mwese, Imana ibarinde, hamwe natwe bundi bushya Revera Roberto Masibaes kugira ngo akomeze. Imana ikomeze ibahe imigisha mwese.